bavandimwe tubahaye nanone ikaze mu byigisho by'ukuntu ibyahishwe byigaragariza mu itangiriro tubashimiye ko dukomeje kubana namwe imana ibaho umugisha kandi twizera tudashitikanya yuko n'ubundi imana yabahaye umugisha uko twajya dukurikira ibyigisho kuva aho twatangiriye kugeza aho tugeze muri uyu munsi nk'uko twabibonye abantu benshi bafite ikibazo ku gitabo cy'ibyahishuwe ariko nta muntu n'umwe ujye ugira ikibazo ku gitabo cy'intangiriro nubwo hari abandi mu bundi buryo y'abantu bazamutse cyane bisoza n'itangiriro batayemeye cyane nk'abantu bize filozofi ndabyibuka twiga iryo somo hari ukuntu abantu bakoresha ningaga cyane ibintu byanditse mu itangiriro kubera amateori ahari yazanywe mu isi no kugira ngo n'ubundi arwanye ibintu by'Imana ariko ntabwo ibyo tugiye kwiga muri kano kanya rero igitabo cy'itangiriro muri rusange abantu benshi baracyemera ariko Imana yaradufashije yaratuyoboye kugira ngo tubashe kubonamo umucyo ujyanye n'ibyo twizera n'ibyo twemera kandi ibyo twigishijwe mu gitabo cy'ibyahishuwe ndetse no mu mwuka w'ubuhanuzi kugira ngo hatagira ikitwa urujijo kibaho ahubwo bibashe gukomeza n'ubundi warusanzwe yizera rero Imana izanashitikanye ko yadufashije tukaba tugeze ku cyigisho navuga ko ari cyo kigiye gusoreza ibindi muri uyu mugabane w'ibi byigisho ariko bitavuze ko n'ubundi Imana iduhaye ubundi buryo tutazakomeza kuko ntabwo itangiriro turirebye mu migabane yaryo ryose n'ubundi tuzakomeza tuzarisubukurira aho Imana izaduhera ikindi gihe ariko igitabo cy'itangiriro kiragutse cyane ku buryo uyu ni umugabane umwe dukoze Imana idushoboza tuzakora undi mugabane tukore n'undi mugabane kuko ntabwo twakwiga igitabo cy'itangiriro ngo tukirangize byatsaba gukora ibyigisho mirongo rero mbere yuko twirageze Imana muri kino cyigisho nakwita ko ari cyanyuma muri uyu mugabane reka dusabe Imana nk'uko dusanzwe tubimenyereye itwigishe muri kano kanya reka dusenge Imana data manigira neza turagushimye cyane izina ryawe riragucyubahiro wabanye natwe watwigishije ijambo ryawe wakanguye imitima yacu wavuganye natwe mu buryo budasanzwe izina ryawe rishimwe tugushimiye yuko wifuza ko twakomera mu gihe nk'iki tugushimiye kandi yuko wifuza yuko dushorera imizi muri Kristo dushorera imizi mu kuri twamenye dushorera imizi mu ijambo ryawe kugira ngo imiyaga n'imiraba by'ingico z'ibinyoma biri kwaduka ndetse biri kushaho kugira imbaraga bye guhungabanya abizera turakwinyize kugira ngo muri kano kanya n'ubundi tuyobore ijambo rya tugiye kwiga udufashe kugira ngo dusobanurire aho duhagaze kandi rinatuyobore mu kuba twafata icyemezo gikwiriye mu izina rya Yesu amen igitabo cy'itangiriro gice cya mbere twarebyemo uburyo umugambi Imana yari ifitiye umuntu Imana ijya kurema umuntu ntabwo yaremye umuntu gusa ari umuntu kuza kuba muri iyi si nk'uko ahari tubayeho muri iyi si twibwira yuko imigambi yacu gahunda zacu ibikorwa byacu ari byo bintu tugomba kubaho kugeza tuvuye kuri iyi si oya ahubwo twabonye yuko Imana ijya kurema umuntu yamuremye ifite gahunda yamuremye ifite impamvu yo kugira ngo umuntu ase na Kristo namara gusa na Kristo azaba afite ubutware muri we ubutware butuma abasha guhangana n'inyamaswa aho zaturuka hari hose cyane yuko muri kino gihe ubwami bugiranwa n'inyamaswa burimo buragira imbaraga zidasanzwe yaba ari inyamaswa yavuye mu nyanja yavuye mu gitaka ndetse n'iyo mu kirere izi nyamaswa zose zirimo ziragira imbaraga zidasanzwe ku nyoko umuntu kiremwa muntu nk'uko twabibonye igitabo cy'itangiriro cya mbere nicyo kitwereka ukuremwa kwikuba Imana yaremye ibintu bitandukanye ariko ibyo bintu byose icyari kigenderewe cyari umuntu kuko mu Efeso rimwe haranditse ngo Imana itoranyije muri Kristo itararemwa ni ukuvuga ngo ibintu byose Imana yaremye mbere yuko umuntu aboneka ku isi nta kindi byari bigendereye gutegura gahunda n'ubundi cy'Imana yashatse ku muntu kandi Imana ishimwe yuko icyo kintu cyagiye kigerwaho ku bantu b'Imana nawe udukurikiye uyu munsi cyabasha kugerwaho kuri wowe nk'uko twabyize mu cyigisho cyatangiriye ibi byigisho twabonye umugambi Imana ifite ku muntu nuko umuntu wese yaba mu isi asa na Kristo no hanonyine umuntu yakura imbaraga yo kubasha guhangana n'inyamaswa mu byacu 13 twarabibonye yuko umuntu izina rye ryanditswe mu gitabo cy'umwana w'intama watambwe rikoremwa ku isi gusa aho ni muri Kristo niwe muntu we yitazaramye inyamaswa naho ibindi byose abantu bafite ibindi abantu bishingikirizaho ntago bizabuza umuntu kuramya niba ataragera kuri urwo rwego itangira icyo cya kabiri twakivuzeho nacyo gato
kuko gitangira kivuga isabato mu mirongo itatu yacyo umurongo wa mbere wa kabiri n'uwa gatatu itangisha cya kabiri havuga isabato uhereye ku murongo wa kane ukamanuka harimo Imana ishyira Adamu mu ngo bya Edeni ndetse uhereye ku murongo wa 18 harimo Imana ishingira Adamu na Eva ibyo bintu bitwerekana ubundi bintu bitatu byera Imana yashyizeho mbere uko icyaha kibaho harimo isabato irera kuko Imana yarejeje harimo imibereho kuko Adamu yarafite akazi Imana yamuhaye akazi ntabwo ari icyaha harimo gushyingirwa ntabwo ari icyaha kuko ibyo bintu byose byabayeho mbere y'uko icyaha kize icyaha cyaje mu itangisho cya gatatu twize icyigisho cyihariye aho ngaho twakira kirebye mu buryo bwihariye cyane twabonyemo yuko itangisho cya gatatu icyaha ukuntu cyaje mu isi ndetse n'igisubizo cy'Imana ku cyaha kandi n'ubuyobe Satani ari kuzana n'ubundi agarura nk'uko yabukoresheje ayobya Adamu na Eva ibinyoma bibiri yababeshye n'uyu munsi ibyo binyoma arimo arabibeshya abantu kandi nk'uko itangiro gatatu abantu baguye ni nako n'abantu bagiye kuzagwa byose binyuze mu kugomera amategeko y'Imana cyane ko ari nacyo Satani abagendereye itangiro cya kane ntabwo twaharebye cyane ariko tuzahari mu migabane izaza nk'uko twababwiye ko uyu ni umugabane umwe gusa tubaye dupfundikiye mu itangiro cya kane harimo ibyerekeye Kayini na Abeli uburyo Kayini yarahagariye umugabane w'abakiranirwa bakomotse kuri Adamu Abeli ahagariye umugabane w'abakiranutsi nabo bakomotse kuri Adamu ariko Kayini ijambo ry'Imana ritubwira yuko yaje kwica Abeli amaze kumwica mu gice cya kane n'ubundi hahita hakomeza hatwereka urubyaro rwa Kayini mu gice cya gatanu hakatwereka noneho urubyaro rw'abakiranutsi rwashumbushijwe Adamu kuko Adamu ni nk'aho yarasigaranye urubyaro rw'abakiranirwa gusa ubwo Kayini yicaga Abeli ariko Imana ishimwe n'uyu munsi mu isi hari imigabane y'abantu babiri harimo urubyaro rw'abakiranirwa bahagarariwe no kwa Kayini harimo urubyaro rw'abakiranutsi bahagarariwe n'ubundi nk'uko twabibonye kuva kuri Seti tukamanuka tukagenda tukagera kuri Nowa icyigisho cyacu cyo muri kano kanya rero ibyo twarabibonye twarebye uburyo Kayini akomoka ku mubi bishingiye n'uri kwica amategeko y'Imana ibyo ngibyo mu bice byatambutse ndakurarika ubaye utarabikurikiye kugira ngo uzabyige bizagufasha kubyumva uyu munsi rero mu gitangiro cya gatanu twarakize mu buryo bwimbitse tureba kuri Enoki nk'urubyaro rw'abakiranutsi rugomba kuzasoza amateka y'imperuka abantu Kristo agomba kuzaza agasanga bakiriho bakava mu isi bakajya mu ijuru n'ubundi bari mu gice cya gatanu cyose kitwa urubyaro rw'abakiranutsi icyiciro cyacu rero tujye kugitangirira mu itangiriro gice cya gatandatu ahatwereka noneho abantu bahinduka bicyane byagenze bite muraza kwihangana kuko ari icyigisho gisoza turaza gukora hirya no hino kugira ngo turusheho kumva cyane byibura bice twize muri ino byigisho tumaze iminsi dukurikirana itangiye cya gatandatu ijambo ry'Imana ritubwiramo yuko abantu babaye babi cyane babaye babi mu buhe buryo umurongo wa mbere abantu batangiye kugwira mu isi babyara abakobwa abana b'Imana bari abakobwa b'abantu ari beza barongeramo abo batoranyije bose ntabwo iri somo rivuga yuko ari abamarayika baje kurongora abantu bo mu isi bagashyingiranwa hoya iyo wize bibiliya mu murongo natangiye bivugamo uhere mu gice cya mbere icya kabiri icya gatatu n'icya kane n'icya gatanu hatwereka yuko igice cya kane gisa n'igisoreza ku rubyaro rw'abakiranirwa uretse ko haje kuzamo Seti nk'ugiye guhagara urubyaro rw'abakiranutsi kuko bibiliya ntabwo yari yanditswe harimo ibi bice ariko dushingiye ku gice cya kane uhereye ku murongo wa 16 tukageza ku murongo wa 24 bibiliya itwereka yuko urubyaro rw'abakiranirwa rwakomokaga kuri Kayini aribo biswe abana b'abantu kubera iki kubera ko bibiliya ivuga ngo ntabwo Ishimayeli yabaye kubw'umugambi w'Imana yabayeho kubw'ubushake bw'umubiri bwa Aburahamu rero niwe witwa umwana w'abantu abana b'abantu ni abantu bose bazabereho kurwanya gahunda z'Imana ntabwo rero kuvuga ngo abana b'Imana baryamanye na baje gushaka abana b'abantu ntabwo ari ukuvuga ko ari abamarayika bavuye mu ijuru Yesu bigeze amubaza ikibazo arasubiza ngo ntabwo mu ijuru abantu barongora ntabwo mu ijuru abantu barongora rero niba batarongora ntabwo aba bamarayika aribo baje mu itangiriro gatandatu kuza gushaka abantu oya ntabwo ari byo nimwiga neza bibiliya muzasanga atari byo icyakora hari abantu benshi bajya basobanura bibiliya muri uwo murongo ariko si bo gusa ntabwo ari cyo twari tugiye kwiga reka dukomeze ijambo ry'Imana riratwereka yuko abana b'Imana ni bande abana b'Imana iyo dusomye mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana hatubwira yuko abana b'Imana ari abantu batagikora icyaha
abantu bamaze kwiyegurira Imana nuko twabyize bino byigisho abantu batangiye kugendana n'Imana nibo abantu bitwa abana b'Imana iyo wize igice cya gatanu cy'igitabo cy'itangiriro hatwereka urubyaro rw'abakiranutsi ni ukuvuga ko urubyaro rw'abakiranutsi rwari rutangiye kuzajya rujya kurambagiza mu rubyaro rwo kwa Kayini urubyaro rw'abakiranutsi rwarusigaye rwifuza imimererwe n'imibereho y'abantu bo kwa Kayini nabakomotse kuri Kayini bose bisoza nicyo birivuga yuko abana b'Imana bari basigaye bareba abakobwa b'abantu bo mu isi nicyo ijambo ry'Imana kuvuga reka gato nkwibarize uyu munsi ubona niba waratoranyije kwitwa umuntu w'Imana imibereho yawe ishingira mu kuvuga ngo ndashaka kuba nk'uko ijambo ry'Imana ryabivuze cyangwa urebera ku bantu bo mu isi ukumva ari kugomba kubaho ese uyu munsi twibanze cyane ku itorero ry'Imana muri kino giheruka ese uyu munsi itorero ry'Imana ryaba risigaye rijya kurambagiza imisengere mu bantu bo mu isi rikayizana mu itorero ry'Imana ese abantu b'Imana ikintu bashyize imbere ni iki nukuyoboka iki Imana avugiye mu mwuka w'ubuhanuzi cyangwa nukujya kurambagiza inyigisho imiririmbire imibwiririze imyambarire gahunda zose ziri strange zidasanzwe tukazizana mu itorero ry'Imana icyo nicyo abantu bakoze bibiri tuvuga ngo uwiteka itavuga ngo umwuka wanjye ntuzaruhanya n'abantu iteka ryose kuko ari abantu b'umubiri nuko ari iminsi yabo izaba imyaka 120 biratangaje cyane ko muri kino cy'umweru narimo ndakurikira inama yaberaga ku cyicaro gikuru cy'itorero ryacu ry'abadventisti wa 7 muri Amerika ndandi kubikurikira abantu barimo barahangana ku kintu kijyanye no gukuramo inda abortion ukibaza iki ni ikintu itorero ry'Imana ryagahanganye nacyo ese ibibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi ni ibintu bisaba ko abantu babivotera ese ibyo ni ibintu bikwiye guhangayikisha abantu cyangwa abantu b'Imana batangiye nabo kwitwara nk'abantu bo mu isi batangiye kujya gushaka ibintu byo mu isi bajya kuzana mu bwoko bw'Imana bibiliya ivuga ngo Imana imaze kubireba iravuga ngo umwuka wanjye ntazahora uranya n'abantu kandi uyu munsi umwuka w'Imana arimo arakurwa mu isi nk'uko mu gitabo cy'ibyaduka byo mu isi imperuka babyanditse umwuka w'Imana arimo arakurwa mu isi ntabwo umwuka w'Imana azahora uranya n'imitima y'abantu kubera ko ari abantu babi kubera ko ari abantu b'umubiri kubera ko ari abantu badashaka kuyoborwa n'icyo Imana yavuze ahubwo ari abantu bashaka kugendera mu kwisanisha n'isi bavandimwe banjye icyo nicyo kintu kibi cyane cyabayeho ijambo ry'Imana riratubwira ngo uwiteka arebye asanga abantu babaye babi cyane abona yuko isi igomba kurimburwa ariko mbere y'uko isi icyo girimburwa Imana yatanze imyaka 120 yo kubwiriza ukuri kugira ngo abantu bihane imyaka 120 Imana itoranya umugabo witwa Nowa kugira ngo abwirize abantu imyaka 120 yose Nowa ajya kubwiriza yabwirije ubutumwa bwo kwizera kubera iki ari ubutumwa bwo kwizera nuko Nowa ibyo yabwirizaga ubwe ntago yari abizi kandi ibyo yabibwirizaga ashingiye ku bintu Imana yavuze gusa kubera iki igishushanyo cy'inkuge yahawe ntago aricyo yitekerereje ni Imana yatanze design ni Imana yatanze plan iramubwira ngo inkuge igomba kuba yubatswe muri iki giti ikaba ifite uburebure bungana gutya ubugari bungana gutya floor zingana gutya etage zingana gutya ibyumba bingana gutya ku buryo ntacyo na kimwe Nowa yigeze yikurira mu mutwe icyo kintu kirimo ikigisho gikomeye cyerekana yuko ubuhungiro bw'abantu b'Imana mu isi imeruka ntabwo bugomba kuba bushingiye ku bintu abantu bibwira cyangwa bitekerereza bugomba kuba bushingiye ku kuba umuntu yumva ibintu Imana yavuze akemera kubigenderamo nubwo ubwe yaba atazi amaherezo yabyo kuko nawe ijambo ry'Imana tubwira ko nubwo yabwirizaga ngo imvura izaza ariko ntabwo yari azi ubwe nabo yari atarazi imvura icyari cyo ariko yamaze imyaka 120 avuga ibintu atazi avuga ibintu atigeze abona avuga ibintu atazi amaherezo yabyo ariko gusa agashingira ku kuba Imana yarabivuze icyo kintu cyagaragaje cyashyize nawe mu ntwari zo kwizera kandi Imana yasoje ikoze ibyo nawe agomba gukora nubabwiza imyaka 120 ijambo ry'Imana tubwira yuko Nowa n'umuryango we n'abantu bonyine bakiriye ubwo butumwa binjira muri iyo nkuge bamaze kwinjira mu nkuge ntimugire ngo ntabwo turi kwigitangira mu byahishuwe haraho nifuza ko tugera n'umwe turaza kuhagera Nowa amaze kubaza iyi nkuge mu giti cya Goferu ijambo ry'Imana tubwira iki ritubwira yuko Nowa yinjiye muri iyo nkuge amaze kwinjira muri iyo nkuge
we n'umuryango we gusa abantu bamaze imyaka 20 bumva ubutumwa bwa no ntabwo babwemeye imana yakoze iki abantu batemeye ubutumwa bose bararimbutse ababwemeye nibo barokotse bamaze kurokoka baba aribo imana yifashisha kugira ngo yongere kongera umubare w'abantu mwisi yongere abantu bororoke abantu bongere bagwiri buzuri si nkuko byari umugambi w'Imana ntabwo Imana igeze yongera kurema abandi bantu bashya ibyo bintu birimo icye cyigisho iyo wize muri Luka icyo cya 24 kugira ngo twumve neza impamvu cyo turi kwigira kuri uyu murongo Luka icyo cya 24 ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka icyo cya 24 44 maze Yesu arababwira ati aya ni amagambo nababwiraga nyiri kumwe namwe yuko ibyanditswe kuri njye byose ibyanditswe kuri nde kuri Yesu byose byanditswe mu mategeko ya Mose ni ukuvuga ngo mu mategeko ya Mose ntabwo handitswemo ibyo tubona nk'amategeko gusa ahubwo muri yo tugomba kwimbika cyane tugashakamo Yesu iyo twize amategeko ya Mose nk'amategeko ya Mose gusa tuba dushije intego kuko na Yesu yaravuze ati ibyo Mose yanditse byose yabyanditse kuri njye ibyo rero Mose yanditse harimo n'iki gitabo cy'itangiriro ni ukuvuga ngo tugiye gushaka turebe isano ifitanye na Yesu mpamya nashitikanye ko Yesu mu nzira y'Emausi arimo arabwiriza abasore babiri bari mu nzira bagenda yarabatangire kuri Mose no kubahanuza abasobanura mu byanditswe byose byanditswe kuri we nize nashitikanye ko kuri buri somo ryose yagendaga bahuriza icyo bishaka kuvuga kuri we abihuza n'amagakiza twaragize muri Yesaya aho ijambo ry'Imana tubwira ngo ninde Uwiteka zigisha ubwenge ntabwo ari umuntu ubonetse wese ahubwo ni umuntu ufata hano bike na hano bike yamara kubihuza agasobanukirwa n'icyo ijambo ry'Imana rivuga no mu gitabo cy'uburezi cy'umwuka w'ubuhanuzi bavuze yuko tugomba kwiga Bibiliya dufata hano bike tukabihuza na hano bike mu kugana Yesu ho baranditse neza ngo tugomba gufata isomo rimwe rya Bibiliya tukarihuza n'amagakiza kuruta gufata amasomo menshi umuntu ahiga gusa soma nk'amateka aya mateka ya Nowa ni cyo twigisha niba abantu bose batemeye ubutumwa bwa Nowa bwamaze imyaka 20 ari ubutumwa bw'imbabazi ari ubutumwa bw'imiburo kuri bo niba batarabwemeye ijambo ry'Imana rivuga ngo iki rivuga ko bapfuye maze Imana itangiza ubundi bwoko kandi ubwo bwoko Imana yatangije bwari ubwoko gusa wavuga ngo bwemeye ubwo butumwa bwari ubwoko bwavuye muri ya nkuge niki bishaka kuvuga iyo twize igitabo cya Daniyeli cyo cya 9 ijambo ry'Imana tubwira neza yuko bwari ubutumwa bugendere ibyumweru 70 ibyumweru 70 Bibiliya itubwiye ko byari bitegeke ubwoko bw'Abayuda kugira ngo ibyaha bishire ibicumuro bicibwe gukiranirwa gutangirwe impongano haboneke gukiranirwa ku iteka ryose ibyo byumweru 70 byari bihwanye n'imyaka 190 byagomba kuzagenda bikageza mu cyumweru cya nyuma aho Daniyeli yagiye kubona aburyo cyumweru kigeze hagati Kristo nk'umwana w'intama agomba gutambwa akuweho ni ubuhanuzi bwari bwerekeye kuri Kristo reka duhuze ubuhanuzi bw'ibyumweru 70 ndetse n'itangiriro cya 6 kugira ngo twumve neza itangiriro 6 atubwira neza yuko Nowa amaze kwinjira mu mugi n'umuryango we nyuma y'icyumweru kimwe nyuma y'icyumweru kimwe kiyongera ku myaka 120 yari yategekewe ubwoko bwo mu gihe cy'itangiriro kuva kuri Adamu kugera kuri Nowa Bibiliya ni iki itubwira itubwira yuko Nowa yarokokeye hehe yarokokeye mu nkuge inkuge ibaje mu giti cya Goferi kandi amazi iyo isomye neza mu gitabo cya cyitangiriro ubwo Nowa yinjiraga mu nkuge igice cya 7 umwuzuri urimbura abantu bibiri tubwira neza yuko amazi yazamuye iyo nkuge ayivana ku butaka arayizamura kandi na Yesu yaravuze muri Yohana 12:32 ngo iki Yesu niki yavuze amazi yazamuye inkuge ya Nowa ayivana ku isi arayizamura Nowa n'abari bari muri iyo nkuge gusa nibo babashije kurokoka kandi abari bari muri iyo nkuge nibo bantu bonyine batangiye guhinduka ubwoko mwisi abandi bantu bose batemeye ubwo butumwa bwo kwinjira mu nkuge bararimbutse ni iki bishaka kutwigisha ni hehe bihurira n'ubutumwa bw'ibyumweru 70 ijambo ry'Imana ritubwira neza muri Yohana 12:32 ngo nanjye nimanikwa hejuru y'isi nzirerezaho abantu bangana iki bose ntabwo Yesu yamanitswe ku isi nta nubwo yamanitswe mu ijuru ahubwo Yesu yamanitswe hagati y'ijuru n'isi kandi nk'ugiye mu gihe cyo kwa Nowa nawe yagiye hagati y'ijuru n'isi ni ukuvuga ngo Nowa yakiriye mu nkuge
iri mu giti ibashe ku giti bishushanya iki bishushanya Kristo kuntu yagombaga nawe nyuma y'ibyumweru 70 kuzamanikwa hagati y'ijuru n'isi nkuko Nowa amazi yamuzamuye hagati y'ijuru n'isi ntabwo yari akiri ku isi ariko nazamutse ngo nagere mu ijuru ahubwo Nowa yakiriye mu nkuge ibaje mu giti ishushanya umusaraba wa Kristo kugira ngo abantu bose nyuma y'ibyumweru 70 nkuko nyuma y'imyaka 120 Nowa abwiriza abantu batemeye ubwo butumwa bahise barimbuka ni nako mu byamwuka abantu bose batemeye ubutumwa bwa Kristo bwo kumusaraba abantu bose batemeye Kristo wabambwe ntabwo bigeze babarwa nk'ubwoko ahubwo nyuma y'iyo myaka ubutumwa bwese bujyanwa mu banyamahanga bishaka kuvuga iki bishaka kuvuga yuko abantu bose bagombaga guhinduka ubwoko bagomba kubarwa nk'ubwoko bw'Imana bari abantu gusa bagombaga kwemera igitambo cya Kristo bagatabarwa mu bwoko bw'Imana Imana yatangiye gukoresha nkuko no mu gice kwa Nowa abantu bose batemeye ubwo butumwa bapfuye abameye ubwo butumwa bwa Nowa gusa abari bari muri iyo nkuge akaba ari bwo batangira guhinduka ubwoko bishushanya abantu bose Kristo bemeye Kristo uhereye ku ntumwa yari afite batangiye kugenda biyongera bimultiplia kugeza ubwo ubukristo bwagutse cyane aho ni mu itangice cya 7 ubutumwa bw'imyaka 120 bushushanya ubutumwa bw'ibyumweru 70 bwasuraga Kristo Kristo agomba kumanikwa hagati n'ijuru n'isi ushushanya uburyo Nowa nawe inkuge amazi yayizamuye akeshyira hagati ijuru n'isi kugira ngo abantu bari muri iyo nkuge babashe gukira Zaburi 91 hatubwira neza yuko abantu bagize uwite kubuturo ntacyago kizegera ihema ryabo iyo bize neza igitabo cyo kuva cya 12 hatubwira yuko icyagege kiza abantu n'iki nukusiga amaso ku mazu muryango ntabwo abantu bakirijwe kuko bari mu mazu atandukanye n'abandi oya ahubwo bakijijwe gusa no kuba ku miryango yabo hasizweho amaraso ya pasika yashushanyaga igitambo cya Kristo iyo usomye neza igitabo cyitwa urwibutso n'integuza cyatariki 12 z'ukwezi kwa gatatu icya 191 havuga neza yuko iyi nkugi ya Nowa ishushanya Kristo kandi ibyo ngibyo byanditswe no mu gitabo cyitwa Bible Commentary umuzingo wa mbere page 188 kuri paragraphe yaho ya 11 atubwira neza yuko iyi nkuge ishushanya Kristo ko Kristo niwe wari uri mu ntambara yo mu gihe yo mu minsi yo kwa Nowa niko aho hantu havuga itangice cya 7 icyo cya 8 hari akiri umwuzure igice cya 9 Imana isezeranya Nowa isezerano igice cya 10 urubyaro rwa Nowa igice cya 11 ba bantu bakomotse kuri Nowa Bibiliya tubwira ngo bamaze kugwira bamaze kuba benshi cyane ijambo ry'Imana tubwira ngo bahise batakariza ikizere ibintu Imana yavuze kubera iki Imana imaze kurimbuza abantu umwuzure ijambo ry'Imana tubwira yuko Imana itanga isezerano yaravuze ngo ntabwo nzijya nongera kurimbuza isi umwuzure Imana itanga isezerano ry'umukororombya nk'ikimenyetso cy'uko igihe cyose abantu bazajya bawureba bagomba kwibuka neza yuko Imana yakoze icyo gikorwa ariko nanone nubwo abantu bakomotse kubizeye nabo nibatumvira Imana hazaba urubanza icyakora urubanza rwabo ruzaba rutandukanye n'urubanza rw'ababanjirije abantu mu itangiriro cya 11 haratubwira ngo bagize ikibazo gikomeye 11 haranditse ngo Imana yoyanye indimi z'abantu aba bantu bari baraturutse reka twongere twibukiranye neza aba bantu bakomotse ku bantu bumviye ubutumwa reka tubite ko e bantu bonyine bumviye ubutumwa bujyanye n'ukuri kw'icyo gihe kwari kurimo kurabwirizwa bemera ubutumwa bajya mu nkuge baroroka imyaka myinshi ariko bageze mu itangiriro 11 ijambo ry'Imana tubwira ngo vanga none ukuri baravuga bati ntabwo twakwizera Imana na gato ntabwo twakemera Imana yavuze barangije bubaka umunara wa Babeli tangira 11 ubwo ni tugeze uyu munara baho batanu akomeye hitwa Ishinari nubundi yashanya ibaburoni kuko ni sinonime gusa ni inyito zigiye gitandukanye ni nkuko wafata urugero ukavuga uti kera habaga Kigali ngari ariko uyu munsi Kigali ngari watangiraga ni Kabuga no guhindura amazina gusa Shinari nayo naho itandukanye n'ubundi nababuroni bubatse Babeli umunara w'Babeli bawubatse Shinari aho hantu bubatse uwo munara harashushanya icyabaye nyuma ya 34 aho ubutumwa bugira abanyamahanga abantu bose bayakiriye Kristo ese niko bakomeje kumvira ubutumwa bwiza ijambo ry'Imana yo twize ibyahishe igice cya 2 n'icya 3 amateka y'itorero ijambo ry'Imana tubwira yuko Efeso nk'itorero rya mbere ubaho ni mu byashyushye cya 2 hatubwira neza yuko abantu bakiriye Kristo bakomeje kugendera mu mucyo barwaniriye amahame mazima
barwani bemere kumena maraso ubutumwa bwiza. Itorero rya kabiri nka Simuruna ijambo ry'Imana ritubwira yuko abantu bemeye gupfira ukuri. Ariko bigeze ku itorero ry'Imana mu gihe cya gatatu kitwa Perugamo, ijambo ry'Imana ritubwira ikintu gitandukanye n'ibindi. Ritubwira yuko abantu bari baranze abanikorayiti ariko bari basigaye bakomeza inyisho z'abanikorayiti. Abantu bageze ubwo intebe y'ubwami bwa Satani iza muri bo, iyo nibabere cyangwa si Babuloni, ariko bakomeza izina ry'Imana ntibahakana no kuyizera. Aba bantu nabo nicyo bakoze. Abantu bo mu itegeko 11 bitwa ko bakomotse n'ubundi ku rubyaro rw'abakiranutsi, bitwa ko bumviye ubutumwa bwiza bw'intangiriro, bitwa ko ubutumwa bw'imyaka 20 babwakiriye. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo bageze ubwo bubaka umunara kujya kurwanya Imana, bibumbira hamwe bakora ishyira hamwe ryo kurwanya Imana. Baravuga ngo ntabwo ibintu Imana yavuze dushaka kubyizera. Reka tugomba kuba ku munara ugendera ibintu bibiri. Icyambere, tugomba kuzamuka tukagera ku Mana, kandi cya kabiri tugomba kuba ku munara ugomba gutuma Imana yongera kugusha imvura nk'iyagushije. Iyo mvura aho izagarukira hose itazadufata. Bubaka ababere. Ese nyuma y'ubutumwa bw'imyaka 70 bwavugaga iby'Abisirayeli, hari indi myaka mu buhanuzi itubwira ikindi kihe cyagombaga kubaho kugeza ubwo abantu bubatse ikintu kimeze nk'ishyiramo ryo kurwanya Imana? Ijambo ry'Imana bitubwira muri Danieli hatubwira neza yuko, ndetse no mu gitabo cy'Ibyahishuri cya 11 hatubwira yuko hagomba kubaho imyaka 1560 uri mwaka wa 538, aho abantu itorero ry'Imana ryanyuze mu gihe kitwa igihe cy'umwijima cyangwa se imyaka yo hagati, aho abantu bubatse amahame y'ibinyoma gusa, abantu birunduriye mu kurwanya Imana. Aho ngaho ni igitabo cy'Intambara ikomeye neza ukigana igitabo cy'Ibyahishuri cya 11 hatwereka neza uko ibyabaye bihwanye n'umbi iri mu gitabo cy'Itangiriro cy'icya 11, kubera ko abantu bibumbiye hamwe mu kurwanya Imana bubaka amahame y'ibinyoma gusa ashingiye mu kuba abantu batizera ibyo Imana yavuze, ndetse yavuze mu ijambo ryayo. Ibyahishuri 11 bihwanye neza n'ubutumwa cyangwa se n'ubuhanuzi bwari bwarahanuwe mu gihe cy'imyaka 1260. Ndifuza yuko tujyana nkuko nababwiye ni ikigisho gisoza, turaza guhuriza hamwe ibintu bitandukanye, tutagendere ko bikomera, tutagendere ko bitumvikana, ahubwo tugendere gusa kugira ngo tubyumve kandi tube rooted. Mujya nkunda gukoresha iryo jambo, dushorere imizi mu kuri, dukomere. Munyihanganire nsubire inyuma gatoya. Abantu benshi bajya bakunda kumbwira ngo Alain ujya ukunda kuvuga ibintu ukabisubiramo, ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye pe, ni byiza. Itangiriro gatandatu twabwiwe neza yuko inkuge n'ibishushanya Kristo, kandi Kristo wabambwe. Ubutumwa Nowa yabwirije imyaka yagenwe igihe cy'imbabazi cyatanzwe ihwanye n'igihe cy'imbabazi cyatanzwe cyavugaga Kristo. Icyo gihe cy'imbabazi cyari ibyumweru 70 bihwanye n'imyaka 490. Abantu bavuye mu nkuge nibo bororotse bitwa ko ari abantu babonye yuko iby'Imana ivuga ibisohoza. Ni abantu babonye yuko Imana itabeshya, kuko ibyo yavuze yarabikoze. Kubera iki? Bagiye kuva mu nkuge babona imisozi babonaga nta gihari, babona amabuye y'igiciro kiza ratatse isi yasugiye mu nda y'isi, babona ibintu byahindutse ukundi. Aba bantu bari abantu bavuga batumva ibintu Imana yavuze n'iby'ukuri pe. Niko n'abantu muri 31 bagiye kubona babona Kristo arapfuye. Yari yabivuze ati nimusenye urusengero nzarwubakaho mu minsi itatu. Bagiye kubona babona Kristo koko, ibyavuzwe kuri Kristo n'ibyo Kristo yavuze byose agenje gute, arabikoze. Abantu bizeye Kristo kuva icyo gihe muri 31 bari abantu bagiye bororoka. Ubu Kristo buraguka muri Turukiya y'uyu munsi, muri Siriya y'iki gihe. Ubu Kristo buragenda bugira mu Buhinde. Ubu Kristo buramanuka muri za Egypte na za Algeria, aho Paulo bagiye bakora umurimo ndetse n'izindi ntumwa. Ariko hari ubundi bantu bwavugaga yuko igihe kizagera abantu bakarwanya ubutumwa, kandi bitwa ko ari abantu babwakiriye. Ubwo ni ubuhanuzi buvugwa mu Byahishuri 11, ubuhanuzi buvuga iby'imyaka 1260. Ijambo ry'Imana ritwereka yuko abantu bavuye mu nkuge, aho ni mu itangiriro cy'icya 10, aribo bitwa urubyaro rwa Nowa. Barororotse ariko ntibororoka mu kumvira Imana, ahubwo uko bororoka uko bagwira niko barushaho kurwanya Imana, kugeza ubwo bubatse icyitwa Babeli, ariyo ivugwa nka Babuloni yo mu Byahishuwe. Sinzi niba turi hamwe. Reka mbahe urugero ruri buduhamirize yuko ibyo turi kwiga ari by'ukuri kandi ukuri cyane. Niba ubutumwa bwarakwirakwiriye cyane muri Palestine, bugakwirakwira cyane muri Turukiya, uyu munsi turiho muri 2019, ese iyo ugiye muri ibyo bihugu ubutumwa bwabwirijwemo cyane, intumwa zakoze mu murimo, usanga ariho higanje ubukristu
cyangwa higanje iyobokamana rirwanya ubukristo ni cyerekana yuko koko abakomotse kuri Noa batakomeje inzira y'Imana ahubwo bubatse Babuloni bubatse iyobokamana ryabo bwabo ryo kurwanya Imana niko no muri kino gihe abantu kuva muri 31 barazamutse aho turi mu byashuje cya kabiri turi mu butoga amatora 7 Efeso ni igihe itoro ry'intumwa bakundaga ubutumwa bwiza Simuruna bemeye kumenera amaraso ariko bigeze Perugamo kuzamuka abantu bahise barwanya Imana itoro ry'Imana ryanyuze mu by'umwijima abantu bubatse Babuloni ifatika nkuko mu itangiro 11 nabo bubatse umunara w'Ibabeli kandi bari barakomotse ku muntu wumvira ndetse wabwirije ubutumwa bwiza ese Imana iratsindwa igisubizo ntabwo Imana itsindwa oya Imana irangije ibonye abantu bamaze kubaka Babuloni Imana ibona byafashe imyaka myinshi nkuko iyo twize amateka y'itorero tubibona Imana iravuga ngo ubwo ntatsindwa hagomba kubaho ubundi buhanuzi Imana yarateguye ubundi buhanuzi nyuma buhanuzi bw'imyumweru 70 ubuhanuzi bw'imyaka 1600 Imana ifite ubundi buhanuzi bwagomba gusohora nabwo ubuhanuzi bw'imyaka 2300 ku iherezo ryabwo kandi ubwo buhanuzi ni ubuhanuzi Imana yahamagaraga abantu kuva mu madini atandukanye ni ubuhanuzi Imana yagombaga guhamagara abantu kuva muri Babuloni ishushanywa niyo Babeli abantu bubatse ubwo n'ubuhanuzi Imana itwereka buhwanye n'itangiriro cy'icya 12 muhereko murongo wa mbere aho Imana yahamagaraga Aburahamu ikamubwira iti Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka nubwo abantu bubatse Babeli nubwo abantu bubatse Babuloni nubwo abantu bubatse iyo kamana ryo kurwanya Imana Imana yagombaga kwihamagarira ubwoko noneho igomba gusa naho igiye guheraho kugira ngo igire ubundi bwoko mwisi bugomba kubwiriza ubutumwa bwiza bukabwiza amahanga yose kubera iki Imana yamagara Aburahamu yamubwiye yuko isamuhindura ubwoko bukomeye kandi abazamukomoka bazaba ubwoko bukomeye ariko kugira ngo azahinduke ubwoko suka bera ubwoko muri ubwo bwoko ahubwo nuko agomba gutera intambwe kuva muri ubwo bumwe bwo kurwanya Imana akabasha kujya ahandi hantu ijambo ry'Imana ryamubwiye ryagombaga kumwereka ubwo butumwa buhwanye n'ubutumwa bw'imyaka 2300 guhamagarwa kwa Aburahamu abwirwa ngo va muri uri y'Abakarudaya mu Bukarudaya iyo bize Daniyeli igice cya mbere hatubwire ko Nebukadinezari afata abantu akabajyana i Babuloni nta kindi yaragendere kubashyiramo inyobokamana n'inyigisho n'ubwenge bw'Abakarudaya urumva ko yarafashe Abisirayeli akabasubizamo imitekerereze n'ibyiyumviro by'Ubukarudaya nta kindi kintu yarakoze ni ukubafata imitima bakayisubiza ahantu Imana yifuzaga ko bava ariko Imana yahamagaye Aburahamu imaze kumuhamagara guhamagara Aburahamu bishushanya guhamagarwa kw'Imana Imana ihamagara ubwoko bwayo Imana ihamagara abadivantiste mu cyamagana 844 ku iherezo ry'imyaka 2300 Imana nk'uko Aburahamu yahamagawe nyuma y'uko abantu bubatse Babuloni nako ibuhanuzi bw'imyaka 2300 bwagombaga gusohora Imana imaze kwihamagarira ubwoko aribwo torero ryayo kugira ngo rive muri uri y'Abakarudaya rive i Babuloni Imana igira ubwoko bugomba gutangira kwimultiplia bugomba gutangira kwaguka bukagira hirya no hino ku isi ariko bari bahamagare kuva he i Babuloni Imana ihamagara Aburahamu gitabo cy'itangiriro cya 17 ijambo ry'Imana tubwira ikintu gikomeye cyabayeho Imana kugira ngo ibwire Aburahamu Aburahamu bisobanura sekuruza w'amahanga menshi ntabwo aba sekuruza udafite umwana kugira ngo ube wuzukuruze ni ukubanza kubyara nyuma yo kubyara ukazanuzukuruza Aburahamu bisobanuye sekuruza w'amahanga menshi itangiriro cya 17 ku murongo wa mbere hatubwiye ko Imana ubwayo niyo yafashe Sarai na Aburahamu ibahindura amazina Aburahamu imwita Aburahamu yongeramo ha Sarai ikuraho yi imwita Sara. Tangice cya 17:15 handitse ngo Imana isezeranya yuko Sara azabyara umuhungu 15. Imana yongera kubwira Aburahamu iti Sarai mugore wawe ntukamwita ukundi Sarai ahubwo uje umwita Sara. Mwumve mukurikire neza. 16 kandi nanjye nzamuha umugisha kandi nzaguha umwana w'umuhungu kuri we. Isezerano ryiza
yego isezerano ryiza nubwo muhamagawe nubwo muvuye muri uri y'abakarudaya imana yavuze iti nzabaha umwana ubwo nzabaha umwana rero mu yandi magambo mwiswe abagenje gute mufite umwana oya nta mwana mufite murasabwa iki gutegereza mu yandi magambo mwiswe abategereje ngiye gusubira inyuma kuko kugira ngo twumve neza icyo iki kigicho kigendereye nkuko nababwiye turaza gukora hirya no hino ku migabane kugira ngo twumve hari ubutumwa bw'imyaka 190 bushushanywa n'itangiriro 6 ubutumwa bw'imyaka 2260 burushushanywa n'itangiriro 11 tugeze mu itangiriro 12 imana yamagara abantu kuva muri Babuloni n'ubutumwa bwa William Miller aho William Miller yabwirisha abantu kugira ngo basoke ba abantu bava hirya no hino ma methodiste aba presbiteriani aba luterani no hirya no hino abantu bose bihuriza hamwe gutegereza Kristo wari ugiye kugenza gute Kristo wari ugiye kuza kuko William Miller yabwizaga yuko abantu bagomba gutegereza Kristo uzaza mu cyamaganani na 44 batangiye kubyigisha mu cyamagana 43 ndetse bageze ubwo bashyira itariki ya tariki 22 z'ukwezi kwa 10 mu cyamaganana 44 n'ubutumwa bubwira abantu kuza bakava aho bari bakaza kugenda urugendo rwitwa gutegereza Aburahamu na Sara Imana ibahindurira izina izina ariko ririmo isezerano reka twongere dusome 15 Imana yongera kubwira Aburahamu iti Sarai umugore wawe ntukamwita ukundi Sarai ahubwo ujye umwita Sara ni njye wite kumwisa iryo zina nanjye nzamuha umugisha kandi nzaguha umwana w'umuhungu kuri we nzamuha umugisha koko kandi azabanyarukuru z'amahanga abami b'amahanga bazakomoka kuri we mu izina Sara harimo isezerano ry'umwana utaraza ariko uzagenza gute uzaza Sara ku myaka 65 ni umugore witwa umugore utegereje umugore mu buhanuzi ashushanya itorero jambo ry'Imana tubwira ngo maze Aburahamu amaze kubyumva agenza gute arubama araseka Aburahamu amaze kumva yuko bahinduriwe amazina amaze kumva ko izina ry'umugore we yiswe utegereje kandi ufite uhawe isezerano ryo gutegereza umwana utaraza ariko uzaza jambo ry'Imana tubwiye ngo Aburahamu amaze kubyumva arubama ntabwo yahagaze ku mpinga y'umusozi ngo aturika seke ahubwo Aburahamu yubitse umutwe kugira ngo abantu batamureba arangije araseka niko ijambo ry'Imana ritubwiye Sara we bigenda bite itangiye 18 reka wenda tusimbuke tujye ku murongo wa 10 Aburahamu bitwara byize Imana ijya kurimbura Sodoma na Gomora haranditse ngo Uwiteka uje abamareka batatu ibyo mu byigisho byatambutse twabivuzeho Uwiteka uje abamareka batatu nkuko n'uyu munsi yo ariko uje abamareka batatu kugira ngo baburire isi imbere yuko irimburwa murongo wa 10 itangiye 18 murongo wa 10 undi mu marayika araza aramubwira ati abwira Aburahamu iki gihe cy'umwaka nikigaruka sinzabura kugaruka ahuri Sara umugore wawe abyara umuhungu Sara abyumva ari mu muryango w'ihema uri inyuma ye 11 Aburahamu na Sara bari bashaje bageze mu zabukuru kandi Sara ntiyarakije mihango y'abakobwa 12 Sara yumvise ubutumwa buturutse ku Mana abwumvise ari inyuma niko batubwiye ari mu muryango w'ihema ry'inzu 12 Sara asekera mu mutima we ati ko maze gukecura nzanezerwa ntyo kandi umutware wanjye akabashaje Uwiteka abaza Aburahamu ati ariko murumva ikintu bahuriyeho Sara yumvise ko azabyara abyumvise abibwiwe na marayika yumvise ari marayika ubivuze uturutse ku Mana kandi ibyo bintu bihishwe mu izina rye jambo ry'Imana tubwiye ngo Sara agenza gute asekera mu mutima ntabwo asekeye ku karubanda ibi bintu birimo icyigisho gikomeye cyane tugomba kwiga Aburahamu ntabwo ibyo bintu ariko ntabwo iryo sezerano riri mu izina yaryizeye kandi twasekuruza abagenja gute wabizera ariko iryo sezerano araryumvise jambo ry'Imana tubwira ngo arubama arihisha ariko arabiseka aravuga ati wapi ibi ntago ari ukuri Sara byumvise mu itangiriro 18 jambo ry'Imana tubwiye ngo asekera mu mutima we 13 Uwiteka abaza Aburahamu ati ni iki gisekeje Sara
akibaza ati nuko riko ko nzabyara nkecuye 14 hari cyane uwiteka se mu gihe cyashyizweho iki gihe cy'umwaka n'ikigaruka nzagarukaho na Sara byara umuhungu uwiteka bisubiyemo 15 maze Sara arahakana ati sintsetse kuko yatinyaga Aburahamu aramusubiza ati oya ugenje gute urasetse kuki turi kwiga iki cyigisho Ijambo ry'Imana twereke yuko Aburahamu yahamagawe nyuma yuko abantu batse Baburoni yarahamagawe ahamagarwa gusohoka kandi Imana ifite ahantu igomba guhamagara abantu bose bagomba gusohoka bakahaza ariko isezerano riri mu izina rijyanye no gutegereza utaraza ari kuzaza bamutegereje imyaka myinshi bavandimwe Aburahamu yari afite imyaka 75 ahabwira isezerano Sara afite 65 Ijambo ry'Imana ratubwira ngo bagomba gutegereza imyaka 25 bakibwirwa isezerano ngire ngo bari bafite ubwuzu bwinshi ntekereza ko ahari iryo joro Sara yibwiye ko ari butasama ariko abonye icyumweru gishize adasamye abonye ukwezi amezi abiri amezi atatu nta mpinduka ari kwibonaho bisa naho Sara atangiye gutakaza ibyiringiro Sara atangiye gutakaza icyizere Sara bigeze ku myaka 10 buri yarakizera nkuko yaragifite kwizera guhanye n'ukwizera afite kera nibwo nashitikanye ko kwizera ko ari kwaragabanyutse cyane bigeze mu mwaka 24 bwo yarakemera iby'Imana yavuze yuko umwana utaraza ariko azaza ntago mbihamya turi kwiga aya magambo kureka tuyahuze n'andi magambo yanditse mu gitabo cyitwa ubutumwa bwatoranyijwe iyi edition 2016 ni kuri page 436 kuri edition 2016 mu gitabo cy'umuhondo ni kuri page 309 niba nibuka neza haranditse ngo ni cyigisho cya 49 cyitwa izina ryihariye n'abantu bihariye ndifuza ko aya magambo tuyasomera hamwe turi abadivantiste musi wa 7 mbese duterwa isoni n'iri zina ryacu igisubizo cyacu ni oya oya ntabwo duterwa isoni naryo ni izina uhoraho yaduhaye reka twongere twibuke Sara ni ndiwa mwisi zina na Aburahamu igisubizo ni oya izina rya Sara ryatanzwe nande n'Uwiteka ni izina rivuga gute ni izina rimubwira ngo nubwo uwutegereje ataraza ariko amaze azagenza gute azaza natwe iri zina ry'abadivantiste ntabwo twaryiswe na Elena White ntabwo twaryiswe na James White ntabwo William Miller ari waryiye Vance ntabwo Hiram Edison ari waryiye Vance ntabwo Uriah Smith ari waritekereje ni izina twiswe nande n'Uwiteka nkuko na Sara yabyiswe n'Uwiteka Sara izina rye ryarimo ibanga rivuga ngo umuntu wese uzajya guhamagara mu izina azajya kwibutsa yuko nubwo umaze igihe kirekire cyane utegereje udakwiriye gucika intege amaherezo uwutegereje apfa kuba wabivuze atabeshya upfa kuba wabisezeranye atajya yibeshya amaherezo utegereje azagenze gute azaza kuko Sarayi bitari bifite icyo bimubwira bijyanye n'isezerano ariko Sara yo byaravugaga ngo nzaguha umwana w'umuhungu kuri we ugomba gutegereza ubanyuraga imbere ya Sara wese akamubwira ati Sara mwaramutse byabaga bisobanuye ngo mu mutima yabaga yibukijwe ngo ibyo Uwiteka yavuze ntabeshya ntagenza gute ntabeshya komeza utegereze utegereje amaze agenza gute azaza natwe twitwa abadivantiste mu sakaringi twitwa abategereje kandi batandukanye n'abandi kuki batandukanye n'abandi kuba twizera umunsi wa 7 twabyizeye cyigisho cyihariye cyerekana uburyo isabato atari umunsi nk'iyindi ntabwo twitwa abadivantiste twitwa abadivantiste umunsi wa 7 ni izina twiswe n'Uwiteka ntabwo tugomba guterwa isoni n'iryo zina niko hano mwuko abantu zanditse byerekana ukuri kugomba kuba igipimo cy'amatorero iri zina turi abadivantiste umunsi wa 7 kandi dushobora na gato guterwa isoni n'iri zina nk'ishyanga tugomba gushikama ku kuri n'ubutungane ubwo nibwo tuzahesha Imana ikuzo tugomba kurokorwa mu bibi ntitugwe mu mitego cyangwa ngo twanduzwe n'abantu tugomba guhora duhanze amaso Yesu we nkomoko yo kwizera kwacu kandi akaba ari nawe ukunonosora cyangwa se akaba ari nawe ugusohoza bavandimwe bayindagiye mubwire ko Sara ahabwa isezerano ahari amaze umwaka afite ukwizera Imana 100% ahari amaze imyaka 3 kwizera kwatangiye kugenda gucogora ku myaka 5 ku myaka 10 uko igihe cyiyongeraga cyo gutegereza niko n'ukwizera nako no kwemera ibyo Imana yavuze byagendaga bigabanyuka muri we ko biriratubwiye ngo Sara byumvise
agenza gute asekera mu mutima ku karubanda mwumve ka 15 maze sarahakana ati singenje gute sinsetse kuko yatinyaga ariko umutima we uri hamwe n'Imana oya umutima warakizeye ibyo Imana ivuga na Yesu kandi yarabivuze aravuga ati mbese umwana w'umuntu naza mbese azasanga kwizera kukiri mwisi bavandimwe banjye turaba advantage umunsi wa karindwi Imana niyo yandikishije umwuka w'ubuhanuzi ariko biratangaje kubona mu cya 144 abantu bari bafite kwizera Imana barafite ibyiringiro ijana ku ijana bihwanye n'ibyo Sana buramu bari bafite bakibwirwa isezerano ry'uko bagomba gutegereza ariko uko Asara yageze ku gihe cya nyuma ari sigaye aseka iby'Imana yavuze mfite ubwoba kandi binateye isoni kubona rwose ari cyo gihe ari nacyo kiri kuranga abantu benshi muri kino gihe wigenzure umutima niba ugihagaze mu byiringiro wigenzure niba utari gusekera iby'Imana mu mutima icyakora ku karubanda ukaba ubihamye Sara imbere ya Aburahamu ati singeje gute sinsetse ariko mu mutima agenje gute arasetse kandi Bibiliya iravuga ngo mwana wanjye mu mutima wawe ikintu Imana ishaka kurusha ibindi ni umutima Bibiliya iravuga ngo rinda umutima kurusha ibindi byose birindwa ni umutima se utakizera ibyo Imana yavuze ni umutima utakizera umwuka w'ubuhanuzi dufite ibihamya bivuga yuko mu gihe giheruka ikigeragezo gikomeye kurenza ibindi muto gatoranyijwe nuko abantu bazasigara barwanya ibihamya bizarwana n'abadventiste uyu munsi ntabwo bikitwa ibyavuzwe n'Imana ahubwo abantu babyita inama zatanzwe n'umukecuru birababaje mwumve icyo Madame White Imana yari yamuvugiyemo haranditse ngo ikimenyetso cyihariye kituranga ibendera rya Mareko wa gatatu ryari ryanditsweho ngo amategeko y'Imana no kwizera Yesu ibigo byacu byafashe izina rigaragaza imiterere y'ukwizera kwacu kandi ntabwo tugomba guterwa isoni n'iri zina na hato neretswe ko iri zina risobanuye byinshi kandi mu kuryemeza twayobowe n'umucyo twahawe uvuye mu ijuru isabato n'urwibutsa Imana yashyizeho rwerekana umurimo wayo w'irema kandi ikimenyetso kigomba gushyirwa imbere y'abatuye isi ntabwo tugomba kuvuga yuko isabato agomba kubwirizwa oya ahubwo haranditse ngo isabato n'urwibutsa Imana yashyizeho rwerekana umurimo wayo w'irema kandi ikimenyetso kigomba gushyirwa imbere y'abatuye isi ikumvikana neza ikigishwa neza kuko ni igipimo cyo kwizera nkuko twabyize mu kigisho cyatambutse kihariye muzakige twabonye ko nkuko igiti cyo muri Edeni cyari igipimo kigaraga Adamu agomba gupimirwa uko yizera Imana ni nako natwe isabato ari igipimo Imana yashyizeho giheruka kigomba kugaragaza ko twizera Imana neza mwumve aya magambo ababaje ntabwo hagomba kubaho kwifatanya n'abaramye isabato y'ikigirwa mana iyo ni icyumweru ntabwo hagomba kugenza gute kubaho kwifatanya na guke n'abantu bose basenga isabato y'iki ikigirwa mana mbega urukundo rusigaye hagati y'amakorali yacu n'amakorali y'abasenga ku cyumweru ibyo ndi kuvuga ndabizi neza yuko abakurikira mujya mubibona ntabwo ari ngombwa ko nyavuga ariko murabizi korari ya hano ya launchinze itumira abangaba ntabwo agomba kubaho kwifatanya n'abarimye isabato kigirwa mana mu ryo rwose ntabwo tugomba gupfusha igihe cyacu busa tujimaka n'abantu bazi ukuri kandi barasiwe n'umucyo wako igihe bimukuri amatwi bagahindukira imigani y'imihimbano mwumve amagambo atangaje nashakaga kutunatindaho nabwiwe ko uyu ni Ellen White nabwiwe ko ntabwo avuze ngo natekereje ko ntuze kuvuga ngo ni inama ntuze kuvuga ngo ni ibyo yibwiye ahubwo umva icyo Imana ivuga nabwiwe ko ubwo nabwiwe nuko hari wabimubwiye kandi Imana ko abantu bazakoresha ubushobozi bwabo bwose ubushobozi bungana iki bwose kugira ngo batume itandukaniro riri hagati y'ukwizera kw'abadventiste umunsi wa karindwi nabo bahize umunsi wa mbere w'icyumweru ubwo abo barimo abagatulika barimo abapresbiteriani barimo abametodiste barimo za zayonizi barimo abaruterani barimo restoration barimo abandi bantu bose haranditse ngo nabwiwe ko abantu bazakoresha ubushobozi bwose kugira ngo batume itandukaniro riri hagati y'ukwizera kw'abadventiste umunsi wa karindwi nabo bahize umunsi wa mbere w'icyumweru abo twavuze bose ritagaragara neza ubwo bisobanuye iki bisa ko abadventiste bagomba gusigara baseka
iby'ukuri kwa batandukanyaga nabandi. Turi kuguseka cyangwa ngo turi kuguseka? Urebye kuri Facebook ya Ranko Stefanovic, numubwiriza ukomeye ugikunda kwigisha cyane gitabo cy'ibyahishuwe, yahawe amahirwe n'inteko nkuru rusange ategura ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato. Nagerageje kubikurikirana ndetse no kuri Facebook ye narabikurikiye cyane. Ikibazo gikomeye cyane cyaho ubwanditsi bw'itoro ryacu bwafashe icyemezo cyo gukosora ibintu yateguye, bagashyira mu byigisho ibintu bigomba gutuma itandukaniro riri hagati yacu nk'abadvantiste ritagaragara. Ahantu hose Ranko nyiri gutegura ibyigisho yagiye ashyiramo ukuri kwihariye, ukuri atihimbiye, ukuri kuri mu bwoko w'abantu zo muri Bibiliya. Ariko abashinzwe guhindura editors ni abanditsi, niba nkoresheje ikinyarwanda cyumvikana, abanditsi bagomba kunonosora ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato, bavanamo uko kuri kose, bavanamo ibyo bintu byose byatandukanyaga itorero ry'abadvantisi n'andi madini, hakoshwamo imvugo gusa isa naho irileje cyane. Bavandimwe, ndababwira yuko ikintu cyitwa gutegereza umuntu akazasangwa agihagaze mu byimbo ni ikintu gikomeye cyane. Sara hawe izina rimubwira ngo Sara, umuntu wese ajya guhamagara akakubwira ngo ntukitwa Sarayi ukundi witwa Sara, nago amagara ngo Sara uzagiyebuka ngo urugo maze imyaka 20 ntegereje, ariko azaza. Imana twisaba Adventiste umuntu akarindwe kugira ngo umuntu wese ajya duhamagara ngo uri umudivantiste ajya nyibutsa ngo Alain, nubwo Yesu ataraza mu buryo bufatika, mu buryo bw'ibigaragara, ariko amaherezo azagenza gute? Azaza. Ngomba kugira ibyo byiringiro nkavuga ngo nubwo ataraza ariko amaherezo azagenza gute? Azaza. Iri zina twaryiswe n'Imana nk'uko na Sara na Aburahamu biswe izina n'Imana. Izina ryabo ryaririmo ubutumwa bubereka yuko bagomba gutegereza, kandi icyo bari bategereje amaherezo cyarasohoye. Natwe dutegereje amaherezo azaza. Uwo barategereje nta wundi ni Isaka, kandi urabizi ko Isaka ashushanya Kristo, kuko Isaka yagombaga kujya gupfa ariko intama igapfa mu kimbo cye. Isaka ashushanya Kristo nk'uko dufite ubwo busobanuro ahantu henshi. Bavandimwe banjye, turabadvantiste b'umunsi wa karindwi nk'uko twabisomye. Imbaraga ziri gukoreshwa zose uyu munsi n'izitarakoreshwa ziraje zikoreshwe kugira ngo itandukaniro, ibyo byanditswe kuri page 337 muri kino gitabo, kugira ngo itandukaniro hagati y'abadvantiste n'amadini asenga ku cyumweru itagaragara. Kubera iki? Ikibitera nta kindi ni uko abantu bananiwe gutegereza, nuko bisa naho tumaze gutakaza, nuko bisa naho tumaze gutakaza ibyiringiro by'icyatumye Imana iduhamagara. Imana ifite uburyo umurongo ikoreramo, kandi uyu murongo ni umurongo mwiza cyane. Isonyo mu mata gice cya 18 hatubwira yuko mube mu kintu cyo somuje akiranuka, suko Imana idusaba ibidashoboka ahubwo Imana iri kudusaba ibintu bishoboka. Uko Sara asigaye aseka ibintu biri mu isezerano ry'ibyo yahawe, niko natwe abadvantiste wigenzura urebe. Ntabwo tukizera umwuka w'ubuhanuzi, ntabwo ndi kuvuga twese, abenshi turacyabemera. Gahunda zo ku isabato, nihe handitse yuko ku isabato nyuma saa sita hagomba kuba ibitaramo? Suko ndi kurwanya ibitaramo, ariko nuko nshaka ko tugendera ku cyo ibyanditswe byera byavuze. Sinanjye ubishaka, ahubwo ni Imana. Mu gitabo cyitwa Uburezi ku cyiciro cyitwa Isabato handitsemo ko ku isabato nyuma saa sita abantu bagomba guhura bakezisubiramo ibyiciro by'ishuri ryo ku isabato by'icyumweru gitaha, ntabwo abantu bagomba guhura ngo batarame. Mu gitabo cyitwa Tuba Bwatoranyijwe umuzingo wa gatatu handitsemo yuko abantu ku munsi w'isabato batagomba gucuranga, hatagomba kumvikana amajwi y'urusaku n'ingoma. Ubwo bya byuma byose ducuranga ku isabato icyo gihe myaka ntibasomere. Mu Tuba Bwatoranyijwe haratubwira uko gahunda yo ku isabato nyuma saa sita igomba gukorwa, cyane no ku isabato muri rusange. Mu Burezi batubwira ikigomba gukorwa ku isabato nyuma saa sita. Reka dusome none mu buzima busanzwe ku isabato uko gahunda igomba kumera. Tuba Bwatoranyijwe umuzingo wa gatatu page 158 kuri paragraph ya mbere, kandi aya magambo aboneka no muri manuscript ya 57 yanditswe mu cya 897 aranditse ngo nta rusaku n'akavuyo bikwiriye ku munsi w'isabato. Nta rusaku n'akavuyo bikwiriye ku munsi w'isabato. Mwegera ameza y'Imana mudafite kwishyira hejuru,
urusaku no kutiyubaha ntabwo bikwiriye mu minsi yose yo mu mibyizi, ariko byagera ku munsi w'isabato byo nakarusho. Nta jwi risakuza rikenewe, ijwi ryose rimo ingoma ntabwo rikenewe ku munsi w'isabato. Uyu ni umunsi wera w'Uwiteka yaduhaye ngo duhimbaze ko ari umuremyi, umunsi yeje akawuha umugisha. Urumva rero yuko ibintu byose birimo amajwi y'urusaku, amajwi yo kurengera no kurangira, ntabwo byemewe ku munsi w'isabato. Bavandimwe banjye, ibi bintu byose Imana yabitishyize muri itorero ryayo kugira ngo tubigendereho. Ariko ikibabaje, nk'uko twabibonye, Sara ari guseka. Natwe Adventiste turi guseka ibihamya, turi guseka umucyo w'Imana yavuze. Nk'uko nababwiye, ndabizi neza ko hari abumvira Imana, ndabizi neza ko hari abantu bose biteguye kugendera mu mucyo w'Imana yavuze. Ariko ugenzure niba udahagaze mu rungu nk'uko arahagazemo, bitewe no gutegereza, ariko ukabona Yesu kurwa iruhande atinze. Mata 18 niho twari tugiye gusoma, handitse ngo uko itorero ikwiriye kugenza uwanze guhanwa. 15 mwene so nakugira nabi ugende umenyeshe icyaha cye mwiherereye, nakumvira uzabonye mwene so nakugirira icyaha uzamusange. 16 ariko natakumvira umuteze undi cyangwa babiri, ngo ijambo ryose rikomere mu kanwa k'abagabo babiri cyangwa batatu. 17 kandi niyanga kumvira abo uzabibwira itorero, niyanga kuryumvira naryo azakubeho nk'umupagani cyangwa umukoresha w'ikoro. Aya magambo ndifuza ko yadusorezaho arashushanya iki? Arashushanya neza ubutumwa tumaze kwiga. Inyoko muntu twese dufitanye ikibazo n'Imana kubw'icyaha twakomeye kuri Adamu n'ibyaha twakoze tumaze gukura. Ijambo ry'Imana tubwiye ko dufitanye ikibazo n'Imana. Imana rero ibyisanga dufitanye ikibazo nayo iyo ubwayo iraza, kuko iri somo ratubwira ngo mwene so nakugira ikibazo uzamusange. Yesu yaraje aradusanga, ariko twamugenjeje gute? Twaramwishe. Tumaze kumwica biravuga ngo noneho uzamuteza undi cyangwa babiri. Bibiliya yatubwiye yuko nyuma y'ubutumwa bw'ibyumweru 70 hakurikiyeho ubutumwa bw'1,600 imyaka 1,600. Muri iyo myaka 1,600 iyo wize neza igitabo cy'Ibyahishuwe 11 hagaragaza yuko Imana yohereje abahamya bangahe? Abahamya babiri mu isi. Abo bahamya babiri bagombaga ngo guhanura, ariko bisoza abantu bagenje gute? Babemeye cyangwa barabishe. Abahamya babiri ni Bibiliya n'ubundi isezerano rya kenshi isezerano rishya. Babanze Bibiliya iti noneho amaherezo ya nyuma uzakora iki? Uzatumire itorero naryinanira azaba nk'umupagani cyangwa umukoresha w'ikoro. Bavandimwe, tukabonye yuko nyuma ya Yesu ubutumwa bw'ibyumweru 70 hakurikiye ubutumwa bw'imyaka 1,600 tangiye 11 tangiye 12 kuzamuka, n'ubutumwa bw'imyaka 2,300 bwerekana noneho itorero ryiswe izina n'Imana. Burya ndi madini ubasha kwita izina, ejo washkwana na pastor waryo nawe ugashinga iryo ndagashinga indi, ariko iri torero Imana yo yaryita izina, bigaragaza yuko ni itorero ry'Imana. Nyuma yuko Yesu yiziye tukamwica, akadutumaho abahamya babiri nabo mu gihe cyabo cyo guhandura imyaka 1,600 bakicwa, Imana yashyizeho itorero kugira ngo abantu bazumvira ubutumwa Imana yashyize mu itorero bazakira, ariko abatazabwumvira ijambo ry'Imana rivuze ko bazaba abapagani ndetse nk'abakoresha bikora. Ntawe nifuriza yuko yazaba muri uwo mugabane. Imana idufashe kugira ngo dukomerere mu kuri kose Imana yashyize mu itorero. Twereje amategeko y'Imana kubera iki? Twabisomye muri kino gitabo cy'utungatoranyijwe. Ibendera ryacu ryanditsweho amategeko y'Imana yo kwizera Yesu. Ntabwo ari ingingo imwe. Abantu benshi bashaka gufata ingingo yo kwizera Yesu, kandi iyo ngingo nubwo ari ingingo y'ukuri pe, kandi ukuri kuri mu butumwa bwa Marko 3. Ariko ntabwo ariyo yonyine iranga kwizera kwacu, harimo n'amategeko y'Imana. Muri ino byigisho twibanze cyane kuri iyo ngingo kugira ngo n'umuntu twongere dushimangire impamvu zo kwizera kwacu. Ubwo Yesu yiziye abantu bakamwanga, abahamya babiri bagahandura mu gihe cyabo bakangwa, reka muri kino gihe Imana yashyizeho itorero ukuri kuririmo turyumvire. Nubwo abarimo babasha kuba babi, ni babi ndetse cyane, bazashobora no kuba babi, ariko ijambo ry'Imana rivuga yuko ukuri ko kwarihishwemo. Imana idufashe kugira ngo ukuri kuririmo tukumvire kandi tukugenderemo. Ndabahamiriza nashidikanya ku maguru yanjye abiri mpagaze yuko umuntu wese uzumvira ukuri Imana yashyize mu itorero azakizwa kandi atarisohotsemo. Imana duhane umugisha mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Turagushimiye Imana yacu, tugushimiye yuko ibyahishuwe byigaragariza mu itangiriro. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ntabwo dusaba ibidashoboka, ibyo dusaba birashoboka ndetse cyane. Turakwinginze ngo umucyo wose washyize mu itorero uturinde kuwuseka. Twe guseka ubutumwa bwa Marko 3, twe guseka ubutumwa bujyanye no kwirindira amagara,
twe guseka ubutumwa bujyanye n'ukuri kose kujyanye no gutsindishwa mu kwizera, twe guseka ukuri kujyanye n'ubuhanuzi mana, twe guseka amahame yo kwizera kwacu. Kuyaseka ntabwo tuyasekera ku karubanda imbere rwose, turabwira abantu mu biro aho dukora, mu kazi, ahandi hantu aho dushaka abantu batureba, twumva turi proud yo kuvuga ko turi abadvantiste. Ariko iwacu mu ngo buri muntu ku giti cye, ndetse niyo bigeze ku mahame ajyanye n'imibereho yacu ko tugomba kubaho, dore abenshi dusekera mu mutima, dusike duseka ibyawe. Ibyo bintu byatumye tubaho nk'abandi, byatumye ndetse tunajya nyuma munsi y'abandi, kandi uratugize ubwoko bwawe. Turakwinyiza tubabarire, udukomereze mu kuri washyize mu notorero. Tuzi neza ko abarimo babasha kuba abanyantege nk'abandi, babasha ndetse no kuba babi cyane kuruta abari hanze yaryo, ariko ibyo ntibikuraho yuko iryo ari itorero ryawe, nta nubwo bikuraho ukuri washyize muri ryo. Turakwinyiza kugira ngo udukomereze muri uko kuri Imana. Umuntu wese ufashe icyemezo cyo kuvuga ngo ukuri washyize mu notorero ngiye kukugenderamo, ndakwinyiza muhe umugisha wawe. Udukundishe umwuka w'ubuhanuzi, udukundishe ijambo ryawe, uturinde kuba twashaka gufata ubwenge bwacu tukabushyira hejuru y'ibyanditswe bya byera. Ntabwo tubasha kugenzura ubwenge bwawe ngo tubumenye. Turakwinyize ngo duhe guca bugufi, tugendere mu kuri washyize mu notorero. Tusabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen.